Cyane uyu munsi tugiye kuvuga ku kamaro ka karoti. Abantu batayizi, ni iyi ngiyi karoti. Nk'izi ngizi za orange nizo zikunda kuboneka mu gace k'u Rwanda kacu, niyo mpamvu ariyo tugiye kuvugaho, kandi twasanze ko ariyo inafite akamaro cyane kurusha ziriya zifite irindi bara, umukara, umweru, kuko nazo zibaho. Ubwo ngubwo tugiye kuvuga akamaro k'izi karoti. Iya mbere ni uko ikiza amaso nyine, irayoza, ikayagira neza, ikayagira fresh. Icya kabiri, isukari yo mu maraso irayibalancinga nyine cyangwa ikayiminimizinga, mbese ugasigarana isukari ya ngombwa yo mu maraso. Ntabwo iyigabanya ngo iburemo, ahubwo usigarana ikenewe mu maraso yawe. Then ubundi karoti akamaro kayo kanantangaje cyane ni ukuntu igabanya igihe cyo kwandura kanseri, mbese ituma ugira ubudahangarwa bwinshi kuri kanseri, ku buryo umuntu wayikoresha cyane atayirwara vuba. Ikindi kandi, igabanya n'umuvuduko w'amaraso. Tuzi ko umuvuduko w'amaraso nicyo kibazo kiri kugera ku bantu benshi, ariko karoti irayigabanya. Then igabanya n'uburwayi bwo ku mutima, ku buryo nyine umuntu wayikoresheje cyane bitamworohera ngo arware umutima nk'umuntu utayikoresheje. Then n'ubudahangarwa bw'umubiri buriyongera, ubudahangarwa bw'umubiri buriyongera bitewe na karoti. Ikindi kandi, bituma ubwonko bwawe bukora neza, bukabwongera ubuzima, gutekereza, gukora neza. Noneho ikindi, gakomeza amagufa yacu. Karoti zirayakomeza. Kumva nyine kugira amagufa akomeye ni ngombwa kandi ni byiza ku buzima bw'umuntu. Ikindi kandi, na diyabete buriya zirayikontorora. Umuntu ukunda kurya karoti cyane ntabwo yarwara diyabete. Ikindi, bajya kuri toilette bikabagora, babonye igisubizo cyanyu, ni karoti. Karoti idufasha kwirinda iyi ndwara, mbese irayigabanya. Ni ukuvuga ko niba uri kujya kuri toilette bikanga, bikakunanira, ujye ukoresha karoti cyane, bizajya bikugabanya. Ukumva ko tuvuze ikintu cyangombwa cyane kuri karoti. Mwihangane mujye muyikoresha, muyikoreshe cyane. Tuzajya dukomeza kuvuga ku biganiro by'ibintu byose biri naturel, ku bihingwa, ku biki byose. Mu followinge, mu sharinge, mukore repost cyane kuri TikTok, kaba gakenewe. Ubundi tujye tubazanira ibindi bintu byinshi. Murakoze cyane, mwibuke gukora follow, like and comment. Thank you a lot.